mwongeye kwirirwa nshuti ba Pole le Noir, nkomeje kubifuriza kugira ubuzima bwiza buzira umuze, ari nako turebera hamwe tips mu mirire zadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ikintu cya kabiri rero cyangiza umwijima wacu cyane ni inzoga cyangwa se alcohol. Hano harimo wine, byeri cyangwa se liquor. Abantu benshi bavuga ko iyo unyweye akayoga gake nta kibazo, ariko uko siko kuri, ko bababwira siko biri, kuko umwijima wacu uri très sensible ku buryo ushobora kureactinga ku karukoro kose kageze mu mubiri. Ubushakashatsi bwagaragaje ko ikigero cyose ari toxin kandi byangiza umwijima. Umwe muri twe tuba twiyongeza dukuramo amacupa mu makese, ariko ibi ni uburozi ku mwijima wacu, ndetse ahanini biviramo kurwara bigatuma tujya ku miti y'indwara y'umwijima bita cirrhosis. Hano ndagusaba ngo wicare wibaze, iyo unyweye inzoga ukuntu uba wumva isharira mu kanwa, nongere wibaze ubwo bukana bugeze mu mubiri wacu. Umubiri wacu urwana n'intambara zikomeye cyane kugira ngo ukore detoxification, aho umubiri uproducinga enzyme bita ADH, ariyo alcohol dehydrogenase cyangwa alcohol dehydrogenase. Ubushakashatsi bwagaragaje ko iyi ADH ifite ubushobozi bwo kudetoxifiya ikirahure kimwe mu mubiri ku isaha. Ni ukuvuga ngo iyo unyweye ibirahure byinshi uba uri kunaniza umubiri do plus, ariho hava no kunanirwa k'umwijima, ndetse bikatuviramo na ya ndwara ya cirrhosis. Ko munywa inzoga mwishimye n'abashuti, tanga cheers museka, garura agatima wibuke ko umwijima wawe uri kumera gutya, uri kwangirika, kandi ejo uzahura n'ibibazo by'umwijima ndetse n'ububabare bukabije cyane. Hano tugomba kwibuka ko akamaro k'umwijima gahari kandi gakomeye ku mubiri wacu, ko gusukura amaraso ndetse no gucagagura ibiryo twariye kugira ngo bigirire umubiri akamaro. Rero iyo tuwuhaye alcohol tuba turi kunaniza, bigatuma udakora akazi kawo neza. Umwijima wahawe alcohol urananirwa cyane ndetse ukangirika ku buryo bugaragara. Ibi kandi bikorwa gake gake kuri stages z'umwijima ugenda wangirika, ntago bita bigaragara ako kanya. Niyo mpamvu umuntu wese aba yumva ari safe, ariko iyo bibaye too much, wa mwijima uba warangiritse cyane, kuko wirwanirira cyane. Nk'ibindi bice by'umubiri byose bigira self defense, ukora detoxification wifashishije biriya enzyme yitwa ADH. Ubushakashatsi bwagaragaje ko kunywa ibirahure birenze 14 ku cyumweru, ubwo bivuga ko ari ibirahure 2 ku munsi, uba uri kugondoza umwijima wawe ndetse n'umubiri wawe muri rusange. Ahangaha rero nahaweho kurinda ubuzima bwawe ndetse n'ubw'inshuti zawe. Abantu benshi hano bibaza impamvu umubiri ukenera alcohol kugira ngo ubashe gukora neza, ariko bakaba babuza inzoga. Iki ni cyo gisubizo. Ubushakashatsi bwerekanye ko umubiri ukenera alcohol, ariko iyi alcohol ntago ari iyi ngiyi duhita tunywa direct. Iyo unyweye ikirahure cya wine uba unyweye alcohol nyinshi cyane irenze iyo umubiri ukenera, ndetse nta nubwo ari bimwe. Alcohol umubiri ukoresha iva mu biribwa turya ndetse no mu bindi bintu iba converted ikaza tu forme ya energy. Ikindi kintu kibi cya gatatu ku mwijima wacu ni umunyu. Umunyu ni nk'ikirungo kuko kiryoshya ibiryo turya kikabiha icyanga. Igice cy'umubiri gishinzwe umunyu mu mubiri wacu ni impyiko. Impyiko nizo zikora regulation y'umunyu, ariko nabwo bibaye mwinshi ituma habaho umuvuduko w'amaraso, high blood pressure. Ubushakashatsi bwerekanye ko si impyiko gusa ziba affected n'umunyu, ahubwo n'umwijima wacu uba affected n'umunyu ku kigero gitoya. Umunyu ubaye mwinshi utuma habaho gupfa kwa liver cells cyangwa uturemangingo tw'umwijima, ari byo bitera fibrosis, gutangira kwangirika k'umwijima biganisha kuri cirrhosis, ya ndwara y'umwijima twabonye. Umunyu ugenda wangiza ama cells y'umwijima kugeraho umwijima unaniwe. Uyu munyu kandi mubi n'utwongera mu biryo umuminjirano, ndetse no muri ibi biryo turya bivuye mu nganda bifunze, kuko bawushyiramo nka preservation kugira ngo wongere shelf life, cyangwa igihe mara bitarangirika biri muri iyo mikebe. Hano hiyongeraho ibiryo byo muri resitora, kuko bongeramo ibirungo ndetse n'umunyu kugira ngo ibiryo bigire n'uburyohe bukurura abakiriya bagana izo resitora. Ushaka kwirinda izi ndwara z'umwijima, wakinda kurya izi Pringles, amanoodles, kongeramo umunyu mu biryo, ndetse nkakurekomanda gukoresha ibi birungo bindi harimo turmeric, black pepper
n'ibindi tugenda tubona ku isoko bikaba byasimbura uyu munyu dukoresha ku meza. Aha navuga nko kubikoresha muri salade zigiye zitandukanye turya kuko bitanga impumuro nziza kandi bikanaturinda kurya umunyu mwinshi, ari nako turinda umubiri wacu. Ikindi gice cya kane twavuga ni inyama z'umutuku. Izi nyama zifite amaproteine n'amavitamine, amaminerals n'amamino acid menshi. Iyo waziriye hakorwa substance mu mubiri yangiza imitsi, inflammation of arteries. Kandi izi nyama tukaba dusangamo amafats menshi cyane. Nubwo bigoye kureka kurya inyama, ariko ugomba kuzigabanya ku kigero cya nyuma, aho biri rekomande kurya amagarama 500 y'inyama buri cyumweru, ari byo bihwanye n'intongo 5 buri cyumweru. Hano ni byiza kurya inyama zitogosheje cyangwa zokeje kurusha inyama zikarangishije amavuta. Ikindi kintu cya gatanu kibi ku mwijima ni ama trans fats. Kimwe mu bintu tugomba kwirinda cyane ni aya ma trans fats kuko akorwa hakoreshejwe process yitwa oil hydrogenation. Akorerwa mu nganda, aha ni nk'urugero amavuta dutekesha dukaranga, ndetse na marigarine dusiga ku migati, ndetse n'amavuta bakoresha mu migati, cookies cyangwa amabiswi, ndetse na za gato cyangwa amakekes. Inganda zikunda aya ma trans fats kuko ari economic kandi ntago arindira gukonjeshwa. Ese waba uzi ko ibiryo byinshi byo mu maresitora cyangwa ama fast food bikarangishwa aya mavuta kandi biba biryoshye, kandi ayo mavuta ntakenerwa guhindurwa, arongera agakoreshwa rimwe kabiri kenshi cyane. Hano urugero twafata ni nk'amavuta dutekesha mu ngo zacu, tuyakarangisha ifiriti, ejo tukongeramo ifiriti, ejo tukongera tukayakarangisha ifiriti. Niyo mpamvu mu bihugu byateye imbere nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahenshi barabiciye, ariko turongera tukabisanga mu biribwa byinshi cyane biryoshye turya kandi bya buri munsi mu ma fast foods, fried foods, hamburgers. Ikindi kibazo nuko tubisanga mu byo tudafata nk'ibiryo bizima nk'amasambusa, ice cream, injugu, inkoko zikaranze ndetse n'amapiza. Ni ingenzi rero kuri twe gucekinga labels kuri product tugiye kurya cyangwa se ibigize ibyo tugiye kurya, aho uzasanga bashyizeho hydrogenated cyangwa trans fats. Reka turebere hamwe uburyo aya ma trans fats ari mabi ku buzima bwacu. Iyo tuziriye amara yacu ntago abasha kuyacagagura neza, ari byo bituma bidutera udusebe mu mara yacu kuko ntago biba byacagaguwe neza. Udusebe twaje imbere mu mara dutuma iyo turiye ibiryo birimo amaside n'amatoxins cyangwa uburozi bugenda bukinjira mu maraso. Ibi biteza uburibwe ndetse n'ububabare mu mubiri indani, kandi bikongera n'ibinure mu nda ndetse no ku mwijima. Uturemangingo tw'indani mu mwijima dutangira gufata ya fats ndetse tumwe na tumwe tugapfa, ari byo bigenda bikaza kutugeza kuri ya ndwara cirrhosis y'umwijima. Ikindi tugomba kumenya nuko ibi binure bigenda bigakora ku mitsi bikayifunga ndetse bikabuza amaraso gutembera neza ngo agere mu mutima no mu bwonko. Uyu yari Paul Le Noir. Kora comment, like na share tubashe kongera kukugezaho ibindi byegeranyo ndetse tubashe no kugira ubuzima bwiza ndetse buzira umuze.